Yesu ashimwe. Nshuti zanjye, nshuti z'Imana, ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Yo, nongeye kunezerwa kandi kongera kubana namwe, nongeye kunezerwa kongera gusangira ijambo ry'Imana, kandi mbashimira cyane abantu bankurikirana kuri Holy TV Rwanda. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. Birashoboka yuko wankenera kumvugisha, kumpamagara, telefone zanjye ziriho aho ngaho, uzankenera azambona. Rero uyu munsi nanone tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Haleluya! Tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana, message y'abantu bari mu bindi bihugu, bari mu bindi bihugu, bari hirya y'igihugu cyacu. Imana Labonita igiye kubagirira neza, igiye kubereka ineza yayo, kubera ko ibakunda, kubera ko nta kintu kijya kibaho Imana itarakigizemo umugambi, nta kintu kijya kibaho Imana itakizi. Buri kimwe cyose cyakubayeho Imana irakizi. Reka dusenge kugira ngo twinjire mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Mana yacu, Mana nziza, Mana yera, tayabini darayi vonetaki enebone shayini, Mana yo kwizerwa, lalabini darayi, Mana y'amahoro, turagushimye kandi turakunezerewe. Zataya bonetaki, icyubahiro ni kibi cyawe kubw'ubwoko bwawe. Zonibinitaya baguteze amatwi, yewe Kirisito nyiringabo, ushimwe, ushimwe yuko hari impinduka zigiye kubabaho, ushimwe yuko hari neza yawe igiye kubabaho, ushimwe yuko ubanejeje kandi domine shayini ubasekeje. Icyubahiro ni icyawe. Ayiwe, umaze iminsi ubabaye, umaze iminsi urira, umaze iminsi ufite agahinda, ariko ndagira ngo nkubwire ngo rebini takuwa, nukurikiranira ijambo za yabini darayi, ntabwo uri busigare uko wari uri, hari impinduka igiye kukubaho mu izina rya Yesu Kirisito, amen. He, reka dusangire rero ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Itangiriro. Imana ishimwe cyane. Igitabo cy'Itangiriro, igice cya 12, Itangiriro igice cya 12, umurongo wa mbere, umurongo wa mbere, turasoza n'umurongo wa gatatu. Imana ishimwe. Aha haranditse ngo: Uwiteka yohereza Aburahamu i Kanani. Uwiteka ategeka Aburahamu ati: va mu gihugu cyanyu, usige umuryango wanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu. Mana ishimwe. Ujye mu gihugu nzakwereka, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzabe umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe niho imiryango yose yo mu isi izahererwa umugisha. Aburahamu aragenda nk'uko Uwiteka yabimutegetse. Amen. Haleluya, haleluya! Mana ishimwe cyane. Dusomye amagambo y'umukozi w'Imana witwaga Aburahamu. Aburahamu musanzwe mumuzi, Aburahamu muramwumva umunsi ku wundi, musoma Bibiliya umunsi ku wundi. Aburahamu ni umugabo w'amateka, ni umugabo wubashye Imana, ni umugabo wakoreye Imana. Uretse ibi bihe byacu by'uyu munsi turimo tudamaraye, igihe cyabo cyari igihe kigoye. Imana itugirire neza. Cyari igihe cy'ibigirwamana, cyari igihe abantu baramyaga za Bali cyane, cyari igihe kitoroshye, ariko havamwo abagabo b'intoranwa barimo Aburahamu wubahaga Imana. Imana ishimwe. Imana irangije iramuhamagara, iramutoranya, imwohereza i Kanani ngo asige inzu ya se agende. Haleluya! Ndagira ngo nkubwire ngo gufata inzira ukagenda ugiye ujyanywe n'Uwiteka, umugisha w'Imana uzakubaho, umugisha w'Imana uzagendana nawe. Iramubwira ngo haguruka ugende uve mu gihugu cyawe. Haleluya! Ugende, nzaguha umugisha, nzakugirira neza, nzakugira umuntu wo kwifuzwa, nzakugira umuntu topeniredayi, nzakugira umuntu udasanzwe. Reka mvugane n'umuntu wese w'Umunyarwanda, waba uri muri Kongo, waba uri Kenya, waba uri Zambia, waba uri Burayi, waba uri Amerika, waba uri isi yose, aho uri hose, reka nkubwire, Imana y'amahoro yiteguye kukugirira neza. Ijambo ndarisomye rirambwira ngo uzakuvuma nzamuvuma, uzakuvuga nabi nzamwereka. Haleluya! Imana ishimwe, Imana itugirire neza. Ngo nzaguha umugisha, uzagwiza umugisha. Imana itugirire neza. Haleluya! Imana izakota rabini darayi, izatanga umugisha aho werekeje ibiganza byawe hose. Icyo ugerageje gukora cyose kizakubera cyiza. Imana ishimwe. Uzaba uw'umugisha muri icyo gihugu woherejwemo n'Imana, wongera uba umugisha ku gihugu cyawe. Haleluya! Kubera ko uri uw'umugisha, uzaba umugisha muri icyo gihugu uri guhahiramo, uzaba umugisha muri icyo gihugu wagiye gushakiramo ubumenyi, uzaba umugisha, umugisha w'Imana ukuzeho. Noneho uwo mugisha wongera ugaruke no muri gakondo yawe waturutsemo y'u Rwanda, wongera ubabere umugisha, kubera ko uri umunyamugisha, kubera ko Uwiteka ari we waguhagurukije, kubera ko Uwiteka ari we wakota yabiniwa, ari we wakohereje. Imana itugirire neza. Haleluya! Iri jambo ry'Imana narihawe ngiye kuza kuvuga ivugabutumwa. Imana intumaho ku bantu batari muri iki gihugu. Nimuhumure, Imana iri kumwe namwe, kandi muhumure, muri abanyamugisha. Muzabera umugisha igihugu, muzabera umugisha imiryango yanyu, muzabera umugisha itorero, muzabera umugisha abana banyu, muzababera b'umugisha, kubera ko ari Uwiteka wabivuze ngo haguruka ugende usige inzu ya so na nyoko. Aburahamu yumviye Imana aragenda ntacyo arebyeho, ariko Imana yamuhaye umugisha, Imana yamugiriye neza, Imana yamwitayeho. Wumve nawe, wumve nawe. Reba, kugira ngo Imana izikubwire ngo haguruka ugende usige amazu yawe, usige amamodoka yawe, usige ugende, nkwereke igihugu nzaguheramo umugisha, kubera yuko iyi si yose yaremwe n'Uwiteka, iyi si yose iri mu biganza by'Uwiteka. Imana itugirire neza. Haleluya! Iyi si yose iri mu biganza by'Imana yawe ukorera, iyi si yose iri mu biganza by'Imana yawe yakuremye, iyi si yose iri mu biganza by'Imana yawe yagushyizeho. Icyo uzakenera gukora cyose kizakubera cyiza, kubera ko uri mu ruhande rw'Imana, kubera ko Imana igukunda. Laboni takine shalabone sayini. Imana ikugirire neza, Imana ikubera Imana. Imana lawataya bonesire. Nimuhumure, ineza y'Imana ibariho, ineza y'Imana irabarinze, ineza y'Imana iri ku buzima bwanyu, ineza y'Imana. Nubwo mubona bigoye, nubwo mubona bitagenda neza, ariko doshaya biniwa, sanga Imana, uganire n'Imana, Imana irakugirira neza. Si dusomye ijambo rikatubwira ngo uzakuvuma Imana nayo izamuvuma, uzaguhagurukira Imana nayo izamuhagurukira, uzakurwanya Imana nayo izamurwanya, uzagutera amabuye Imana izamutera amabuye. Kubera yuko Imana igukunda, kubera yuko Imana ikwitayeho, kubera yuko Imana ari inyamahoro. La domine shalabone sayini. Nimukore, nimusenge, Imana ibaha umugisha ariko munasenga, Imana ibagura ariko munayishaka, kuko kugira ibintu bitari mu Imana ntacyo byaba bimaze. Urakoze. Urakoze Mana, ndagushimye. Labonita ya bone sharabo, urakoze Mana. Vonedrayi, urakoze ko uyu muntu witwa Mbonigaba umuhaye amahoro. Yarabuze amahoro, yarabuze uko abigenza, yumvaga umutwe ugiye kumuvaho, ariko uri Imana ikotaya bini, ikiganza cyawe kimukozeho, uramukijije, umuremeye amashimwe. Yumvaga yabuze ukuntu abigenza. Mana ishimwe, igiriye Mbonigaba neza, ndayishimye. Lotakini bonedrayi, Imana ikugirire neza. Wa mukobwa we witwa Jeannette Ladomi Initakuwa Lavonedrayi, ntabwo uri muri iki gihugu. Nubwo ubuzima bwawe bwatangiye ari bubi, nubwo wibaza uyu munsi urasenga ejo ukabireka, watangiye nabi, watangiye nabi, ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana iragukunda, Imana iri mu ruhande rwawe. Jeannette, Imana yiteguye kukugirira neza, Imana yiteguye kukuremera ubukwe bw'umugisha. Lotayabini darayi, Imana yiteguye kukwitaho. Zana darayi vonetaki yo, ushimwe Mana, uhabwe icubahiro. Zota enebo, uri Imana ishobora byose, uri Imana y'amahoro, uri Imana ya zatayabini. Mana ushimwe yuko ugeze kuri uyu mwana. Oh dayabini, uri mu bitaro, uri mu bitaro urwaye. Yezayabini shayini etokini buniya alawa enebone sharabini drayi. Yesu we, Ishimwe, wa mwana we witwa Ishimwe, wa mwana we witwa Ishimwe, Imana iragukijije, Imana irotayabo igukuye kuri icyo gitanda uryamyeho, Imana ikongereye iminsi yo kurama. Ishimwe, Imana ikugiriye neza. Ishimwe, Imana ihosheje umubyeyi wawe amarira, iragukijije yo kabyara. Urakoze Mana, urakoze Kirisito. Latokini bone shayini, icyubahiro ni kibi cyawe kubera imirimo uzayaboniribi rasekota. Urakoze Mana, urakoze Kirisito, urakoze. Uru rugo ugendereye, babyaye abana babiri, bana b'impanga, ariko umwe abadebire razotayabo, kandi ntabyo yavukanye wa Mana we, ariko uri Imana igiye kubigenza neza, uri Imana igiye gukora imirimo, uri Imana igiye gusohoza icyo wavuganye n'ababyeyi be. Nubwo bacitse intege, nubwo bihebye, nubwo bakwanze, nubwo bakuvuyeho, ariko uri Imana yiteguye kubaneze. Ndagushimiye kubanejeje Mana, ndagushimiye kubaremeye amashimwe Mana, ndagushimiye Nyagasani. Icyubahiro ni icyawe kubw'imirimo myiza ukoze, kubw'ubutware bwawe n'ubuntu bwawe, kubwo gukomera kwawe Kirisito. Ntawakwiringiye uzakorwa n'isoni. Icyubahiro ni kibi cyawe mu izina rya Yesu Kirisito, amen, amen. Shalom.